Amahane. Oya, zamuka. Mudugudu mutinya. Zamuka ngutware. Eh? Zamuka, zamuka. Umwana hehe? Njyana hehe? Ariko Jewe ntugira urajyana. We, ja hasi. Urajyana hehe? Ja hasi. Urajyana kwa Oya, ndavuze ngo ja hasi. Ja Reka hasi. ritahire. Reka ubu Marigarita ararankumbuye. Navuye navuye iwaje Marigarita. Ni cabihehe. Yaragiye Ngiye guhinga. kukikuzanira mu kanya. Yagiye guhinga, jewe Ceceka. nagiye Ngiye kukikuzanira mu nahura kanya ubu ihene, ngubu nakigwiriye. mvuye kwahura ihene Ngiye mpita guhita nigira nkikuzanira tugihane. mu kabari. Ubwo rero Casinze. uranjyana kwa mudugudu. Gisanze caguye mu muringoti, cahezemo. Ntabwo nasize. Cari no gupfiramo nuko Ntabwo nasize. ndahagobotse. Ntabwo nasize. Oya, guma hasi. Ntabwo na Nije uhagobotse. Ntabwo nasize. Kanza nkizane shabu. Ntabwo nasize. Oya, vaho tugende, ntabwo Ariko nagusiga. uranjyana he? Ntabwo nagusiga. Uranjyana he? Ariko ubundi Ako se jya mu mugongo, jya mu mugongo, kavuna umuheto, jya mu mugongo ushire mudugudu ibyo wigize. Urwagwa rw'uyu munsi rwo usize ibintu. Abana bawe mu ishuri bavuyemo, umugore wawe yirirwa asabiriza, bucura zawe zagwaye bwacaki. Hari ubwo yari yaza gusabiriza iwawe. Wirirwa urayamarira mu nzoga, ukavuna umuheto bawujane. Uje ejo bundi utangiye kudutegeka iwacu ngo Urasubiza abana mu ishuri cyangwa urabihakana? Wa rugabo. Urabasubizamo? Iyi karitsiye uje ejo Oya. bundi none. Urasubiza abana mu ishuri nkureke? Barajyayo. Nkureke? Barajyayo we. Gira ibintu wanyemerera, kavuna umuheto, nyemerera 1000. Nzayitanga. Oya, va tugende. Iriya mituweli nzayitanga, ariko Aya, wijyana kwa tugende. mudugudu, wijyana kwa Tugende. mudugudu, urajyana kwa mudugudu, ujyana hehe? Ayiwe, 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 mudugudu we. Jana. Rwose nayo n'umudugudu wanjye urancanga, ujya uncanga, ariko si ubu ngubu nta nubwo abakobwa banjye baba babagaye, mbona imirima ibisa, mbona ibisa kweli. Ndaje, ariko turabonana. Ndavuze ngo mera neza. Ayiwe, umera neza, umva. Uranaremeye wowe, kavuna umuheto, wagira ntwaye ama sesha, ryama hasi. Bamvunaguye noneho we. Bimaze kundambira, ndebera ibi biti narababwiye ngo babikokore, babyanike, none ndebera nta kintu na kimwe baba bakoze. Ibishyimbo byararaye ahantu hose. Maze numve yuko ibibazo ibi byana urufunguzo biba byarubikennye. Veronica! Ibyana. Veronica! Veronica! Ibi byana bimaze kuwucanga rwose. Nta rufunguzo, ahantu twari turusiga ni ukuba. Veronica! Veronica! Ariko ubu ni ukuvuga ko biba bitanyumva. Veronica woka! Ubundi ubwo muba mwiriwe mu biki? Dore mbese kuntu aba agenda. Kuki ubundi kaba katasize urufunguzo ahantu dusanzwe turusiga? Eh? Ariko papa, sinzi ahantu barushyize kuko twajyaga turushyiramo. Ngaho genda ururebe. Ntabwo ari aho twajyaga turusiga. Mbese papa, ahantu twajyaga turushyira ndabona nta buhari, kuko kare njye nahise nza njya kwitahiriza, njya no kwahirira inka hano, none ndabona nazi ahantu bagiye. Kandi nawe bababwiye ko muri byasamo. Papa, ubu nari kubigenza gute ko nta n'ubwatsi bwari buhari, nta n'inkwi zari zari zo guteka? Ntabwo uru rutwe rwawe nawe ukubwiye yuko ugomba kumenya ubwenge. Nuko ndagerageza uko nshoboye kose, nese ubu Genda ushake bene nyoko, ubundi bagiye he? Si. Sinzi ahantu bari bagiye kuko njye nasize bahari none ndabona ntabahari. Nzajya nisigana nisanga. Ubu ndabizi papa. Hitumva mu maso vuba ntako. Genda ushake urufunguzo ahantu barusize. Se ndabakurayo. Genda ubashake. Aha ariyo nza kubyaramo nk'agahungu. Umuntu abantu bose ubasiga hano. Abakobwa batatu. Ndakujyana ukajanwa ukajanwa n'umwanga. Mudugudu ejo bundi yarankubise none ubu ngubu ugiye kumunezaho ko ari hanze umuntu wababariye koko wakigawe none Tuza. Ndavuze ngo ndatuza njya ujyana kwa mudugudu ubaze uragenda. Mudugudu arahita inkoni nkubise uretse Tuza kabisa. Oya buretse nshaka nomero ya mudugudu mubaze niba ari. Ni mudugudu. Yego. Urwagwa rw'uyu munsi. Cyo rero nzanye bihehe. Sinzi ikintu Bihehe ndamuzanye musanze yasinze. Cyari cyajyamye mu muringoti. Ariko se mudugudu nawe bihehe ndamukuzaniye iki kibazo gikemura. Abana be birirwaga barazerera mu mudugudu, bihehe yirirwanywa inzoga, urugo yararutaye ntabwo aje aba mu rugo. Uravuga y'ubusa mudugudu ni inshuti yanjye. Dore nico kiri gusakuza hepfo. Ni inshuti yanjye ejo buri turangije kuvugana. Ejo rero zamuhingira. Uzamuhingira ibyo ntabwo urabinzana. N'ubwatsi. Ceceka nkubwire. Afite inka ceceka. Hakose ceceka. Umva rero reka nkubwire bihehe. Uri kumva? Ntigihumba aho ngaho. Ntigihumba aho ngaho ni ugezayo. Biriya bintu wari gukora mu muringoti. Igihumbi. Ntigihumba aho ngaho. Igihumbi. Kiki sawo. Kiki. Kiki. Reka twumvikane basi. Ntigihumba aho ngaho. Biriya bintu wari gukora mu muringoti ningerayo. Iyo si ruswa. Ningerayo ndimire. Iyo ari ruswa. Iyo ari ruswa. Ntabwo haragwa ruswa. Ntabwo haragwa ruswa. Jye bihehe. Bitabaye ibyo rero ndabivuga. Njenjewe ntabwo njenja ngiminywa. Ndabivuga. Bayo. Mbano bagira inshuti ntabwo njya. Reka. Ushaka kubegera abanzi. Yewe ntabwo njya. Cyangwa ubegera abagabo. Uramenye. Tugende. Urajyana. Ariko hari abantu uri kuryama ni mu isambu ya so. Ni mu isambu y'abari abana bawe. Ni yawe. Abana bavuye mu ishuri ni inzererezi. Wowe uje ejo bundi udusanga uzi imbaraga mpagaze ariko buriya imbaraga ze urazi neza wowe ugira imbaraga kurenza uwagwa. Nje mfite uzi intambara nagwanye ariko njyewe weho kuri njyewe uri ubusa uri ubusa njyewe. Noneho reba ukuntu bamutwaye kweli. Ndorere rero cyane niko ngwino hano iki kintu gikuye gitamo mudugu komera niko nkomere iki komera Hasani do we dore iyo pantaro wambaye ariko si ubundi reka nkubaze iki kintu gikuye. Dore rero umudugudu reka ngusobanure ukuntu byagenze. Yego ceceka mudugudu nari mvuye ya mudugudu we mudugudu iki kigabo kirankubise ceceka kirankubise. Ubu iyi niyo nkweto yambara ariko amafaranga se kagamariraga mu kabari wagize nuko amafaranga yose ajyajyana mu kabari. Yawe nari mbonye Margarita wanjye ubundi ubu se abana be basaba tuzagutega ubwo ngubwo ntabwo ari weba ejo bundi ntabwo bampaga hano ntabwo iwanjye kukica ariko mwinkoni nkwereke mudugu ngaho rero umva nkubwire ikintu ugiye kunkorera. Ikintu ugiye kunkorera ariko wa mugabo utangaza amakuru uramuzi? Ndamuzi. Wa wundi twatuye ejo bundi. Oya mfite na nomero ze. Nyuma yo kwa Minani. Mfite na nomero ze. Muhamagare nona. Izi nzoga Urwagwa ruraryoha. Uravugana na dore ikibazo rero gihari muri ugo mudugudu gwa Ntuza gwa muri ugo mudugudu gwa Shoshero. Barogagira inshuti. Dufashe bihehe yasinze. Barogagira inshuti uyobora. Usanze mu nzira ndi gutaha ujya kureba amasaka. Kora hamdu. Yari yasinze yajyamye mu mugenda kandi urabizi ko amafaranga rwose akorera araganyweraga. Yego. Girutse mudugu wakira. Ndi kumwe na mudugudu yewe. Ariko nawe ntawumvaga. Ndi kumwe na mudugudu ariko. Banguka uhagere dore turacamufite. Akiravugana nawe. Umva. Ni mudugudu muri kuvugana reka. Enda ngwino hano. Nona. Utamenera agacuma. Ngwino hano nona iwanjye. Urebe ibintu biri kuhabera uze ngwitangazo nona igihugu. Banguka. Sawa. Abudu. Umva nkubwire. Iki kigabo. Umva nkubwire mbare zeru iki kintu ntakikibona hano. Yewe wongere ukingure hano turaza gukora inama. Tugifatira imyanzuro iki kintu. Ndakubaha ariko iki kintu kirankubise. Njewe mvuye mu kureba amasaka ganje mu mucamu. Nsanga iki kigabo casinze. Cajyanye umukingo. Kinuka. Uzi ukuntu yanukaga. N'ubukiye kunuka. Uzi ukuntu yanukaga. Dore imyenda yacu kuno. Nuko nguko yaguciriyeho n'imyenda nizere ko wamukubise ariko nawe oya nta nje ntamuhereza. Inkoni zingahe? Namukubise bunintere. Nubu nimuvaho umwongere izindi nk'izo. Mudugu ngo bankubijana. Mudugu ngo bankubije. Oya umva reka ugire ikindi kintu cyane. Uyu mugabo urabona abana be nibo birirwaga basabiriza mu rugo umudugudu gwacu. Sheshero ntago nshaka umugore we bameze nkawe. Mudugu ngo bankubije. Bagukubita inkoni ijana. Ugomba inkoni. Ukimukura hano. Wakubita izindi ijana. Ushyigikiye ko oya jewe nje ndakwereka. Wongere uzimukure. Nje ndakwereka. Kandi akumvanira aha. Wari uzi ikindi mudugu. Reba umugore we n'abana be. Nari birirwaga bari kwiba imyumbati bari no kuyikura. Abana banjye amafaranga zacu kikagamarira mu nzoga. Inkoni ijana uzimonze. Uranzi weho. Uzi ko njyewe nagwanye intambara za shikaramu nkagwana n'imisoro umugore wanjye nkagwana na Ruzagayura wambara igitenge nagwanye na Ruzagayura ndayitsinda ndagusubiza ku murongo haguruka ahubwo bijya gucura ujane mu rugo. Ntureba ko unteje mudugudu. Ceceka. Unteje mudugudu akaguhanga uburenganzira ngo bwo kugira ngo unkubite. Uretse none se ubwo ngo wari uri mu kazi tuzagutega uguhondagure umva rero mu gitondo saa 12 wa mugabo. Urebe Sirigojo. Sirigojo aherera ubu avuga inama mu kanya agiye gukoresha inama. Areze mudugu ubushyigikiye uko banyicaho. Ndabwira ko turayikora sangahe? Inama saa 8:30. Saa 8:30. Duhurire hahandi hamwe dusanzwe dukorera inama. Nawe uhere hepfo. Ahere ruguru. Kandi ubabwire ko isaha ariyo nziza. Isaha no kuyubahiriza. Ibi ngibi ndashaka ko tuza kubiganiraho tukareba umwanzuro wabyo. Ubu si bazagukureho. Ariko nizere ko mwamuhanye. Abana barwaye bwake, mituweli ntayo batanga. Mbese uyu nguyu aba ari guhombya igihugu. Ariko si uyu mugabo ko ndeba nawe ashaka kumwicira hano. Reka ibi bigabo byose bakamuhana. Oya reka tumujanire aha ngaha. Ndeba ashaka kukwicira. Abana be bancukura imyumbati. Ntabwo nje namuhana. Iki kintu Mudugu noneho ngere mu rugo. Ngaho gera mu rugo utangaze inama. Babwire babanguke kugeka. Yego ndagenda mubwire nta kibazo. Yego. Aya bayo. Oya kivane hano kijyane. Ukijyane umubonere hano urebe ahandi hantu uza kukijugunya. Urebe ahantu ugera ujugunye. Thank you. Uretse gato reka nze numve. Murya amafiriti. Njye ibyo nakubwiye kuva na kare, umuganda ndawukora, amarondo narayakaraye, ibikoni by'umudugudu byose narabyubatse. Ikibazo cyo mu mudugudu ukizanye ku kagari gute? Ariyo kibazo cye. None ko na Munyesibo na padiri yabyanze se kuwunyemurira ikibazo, mwumvaga yuko nzajya he? Nsange wanjye se. None nagiye kwa shehesha, noneho nagiyeyo, ngaho bikore bikore. Ariko mwa bagabo mwe, nimwe muzaba ikibazo mu gihugu. Tuzakora iki kugira ngo tugiye kubirukana muri aka kagari kacu? Ubu se ubona ibishyimbo nzongera kubitwara he? Ibishingwe nzabitwara he? Nzajya nkushyira kuri uru rutwe rwawe se? Ndakubaza, cyangwa uzajya untwara muri iyi telefone yawe? Reka, nta n'isoni, urandeba. Ariko uzajya unkubita. Banza wumve, tuza tuvugane. Wanyweye ibingana? Nyamudugudu yarankubise ejobundi. Ndi kukubaza ngo Igare ryanjye. Ujya umbwira ngo ndi umusinzi, ubundi wowe ubwo uri mu biki? Aririmba, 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 boshye uwanyweye agacupa. Ubu utaririmbye icyo kiraka cya hano abona umubyeyi ntazawucyura nubwo yaba bimeze nabi. Ese hinga iyo neza nari kuhafatana njyenyine, ubundi rero ukareba yuko ntaboneye kunywera uyu munsi. Ariko nawe Nk'umunebwe. ubugenga urabona ahantu kuko mba natahinze makosora koko. Nyine jya uhinga cyane tubone umuguzi, ubundi mbone igihe nigendera. Uzi yuko natanzwe. Dore ubusinzi bwawe ko ari umunsi. Yewe rwose, uwo warancutse, hari umugabo wawe, hari umugore uri hano muhorana nawe, bose inzoga zabatwaye umutima. Iyo mujya guta ubwenge mwivanga mu ngo z'abantu. Umugabo wanjye ko kunywa inzoga ntacyo bintwaye, nanjye nkaba nywa izindi, ko nawe ntacyo bimutwara, ujiginwa hehe? Ariko nzaba buriya ndeba buriya mwana wacu. Umva. Inama ni inama we, kuvuga ibiciro mwakanyagana. Nakwigira mu gacupa rero kamagaje ngewe ngo ndarenganye. Bw'akagari kacu. Uhunga. Murumva? Naho ubanje kuya. Abahinga murekeraho, nta muri kumbara. Ariko iriya nama irakenewe, tugomba kwiga. Iravuga. Iriya nama ni nziza. Muze mwiyuhagiye na za nda mwahinduye imyenda, dore ko mugihaga inda kubera kutoga, n'abatogaga turabamenyesha. Irigisha mwebwe. Urumva naho twebwe. Yemwe abakwakamana, nta muri kumva, dore ukuntu mwifashe camugire, maze tubatange ku kagari. Ndabimenyesha mudugudu ko mutumvaga, muje muragira mwumve igihe bavugiye inama, mugende simwe muntera gisereri. Ariko iriya nama urumva koko dukeneye kujyamo. Mbabari cyane kirakwese, sinabivugaga. Wamenyesha vuba. Mwe ntabwo mwebwe muri kumva ko hari inama. Iyo nama irisanga irata mukanguzi we. Inama iri saa 8 we. Ngo saa 8. Curu kubigayo. Saa 8, njyewe saa 7 ndaba mageze, urahansanga. Amande uragafite. Oya, saa 7 ndaba mageze, si saa 8 se? Oya, saa 8 ziwuzuye mu kadomo, umuyobozi aba ari yatanze inama nyine. Murahasanga naruhutse njyewe. Yeco ukarabe za nda zanyu ntimuzigarure. Hano mba se mutangiye kudusesereza. Sinababwiye. Ni inama, ni inama, ni inama. Ni iki? Abashobora yitabira ni abagira gisuku mukomere cyane. Ariko ntumbwire ngo ubuzima. Oya da, twese ndi umumotsi. Ese mbona uri kugenda ugomba kubwira abantu kujya mu nama? Ubwo tugiye kwa mudugudu bavuga ko ndi kumwe. Ariko ubundi bw'izo nama zanyu za buri munsi umuntu yazijyamo yabura. Utajijamo se, simwe mwirirwaganaga ibibazo hamwe bose, ntabwo ari mwebwe. Ubu se rero nzanira inusu ubugari mu rugo iwanjye kuko habura abantu. Co rero ibyo ngibyo ntimuje murabimbwira, ntimuje murabintura, muje muraja kwa mudugudu cyangwa Nire utanantinze. Ni inama, ni inama we. Komeza umoke, komeza umoke, reka nigire kwishakira. Tugenda bura. Ni inama. Bari kuja barananuka. Zabo. Wagira ngo hari n'uwari wazana inusu y'ibishyimbo ngo umuntu atekere abana, cyangwa akajya kwishakira icyo abana barya, nubwo mbona bikaze. Yemwe abari guhinga, yewe. Ese ni bande ari kubwira ra? Sinduza ari mama wa Matimba. Hamagara. Niriwe nzerera nshaka akaraka nakabuze. Mwampaye akaraka tugafatanya guhinga aho hantu. Mama Cubi, reka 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 reka, iki kiraka ni icyacu twagifatanye twenyine, umbabarire utabundazanye ejo ukazabunyiriza. Byose nta n'undi mwashyiramo. Oya, ni icyacu cyonyine. Komeza mu mudugudu wa Shekero hariya ruguru, nuba urahandikira. Reka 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 reka, ahantu tuzahamara. Mama Kibi. Muzashimishwa nuko nicwa n'inzara n'abana banjye. Ibyo ntabwo bindeba. Mama Makibi. Erega hano hahinga abanywa nzoga gusa. Urahamagara mpamagara iki se n'ukuntu munyimikira? Komeza ugende, urugo ntabwo ruhahira Hariya urundi. hirya wa mugabo Sebasitiyane yashakaga abamuhingira wa mushiki. Reka dage yampaye makeya. Ugende urebe ko mwakumvikana. Yewe ngaho reka nigendere. Igendere. Nunguza amabuno. Batesha imitwe ntibajya babona nk'uriya yaraje kudutaho imitwe, natwe dore twagize Imana tubona iki kiraka. Ubu ngubu ngiye kugukatira. Tunaguhinga si ibyanjye rwose. Abagabo mbwa baragoye. Aho kugira rero ngo bigende gutyo, cyo ufata isuka tugende. Tujya mu nama. Ubu umugabo wanjye ahubwo yazinyweye. Banza uhinge uzamuke ugeze aho nanjye nagejeje. Hahinge neza uzamuke ugeze aho nagejeje, ubundi rero ugende ujye muri izo nama zawe, ko numvise bavuga ngo urwaye inda se. Yewe. Aya nta ribi ndayijyamo, ahubwo gusa tuhahurire ejo tuzongere tugaruke tuvake uburyo tuzagaruka mu iki kiraka. Ntabwo nzongera gufatanya nawe umusiri. Ntibishoboka. Uri umunebwe, uricara ugahekenya imyumbati, umuntu w'umugabo boshye agacupa. Aho urankoze, ariko rero nawe uri umutsinzi, ibyo wimenya. Sha mama nawe yajyanye urufunguzo no munsi y'ibuye nta ruhari. Gashu! Gakwisi jya kuzenguruka kakure n'icupa. Kabiri kangahe Jya natanga? kuzenguruka ujya Ngiye nikira ahangaha. kone nagutegereje se wari uri he? Nari nagiye hariya. Zenguruka kavuna umuheto, urugo rwo mu rugo rwenda kugwa niko. Hey! Gakwisi gakwisi. Si isabune nahoraga nkubwira ubundi. Iyo se nanagashoye ngira ngo tugakine neza. Uvuye he se mwana? Nari nagiye kwicira imyumbati mo hariya n'amapera byose. Ego. Ubutaha bose nagutsinze. Itonde none nze nkwereke sasa noneho. Ubwo bose hari amagoroji dufite. Ukingareka Reka dukine. gato nkwereke. Ubundi se mwana? Ubu si ubu. Nanjye biza urufunguzo. Kariya kungu nta kintu kirimo koko. Sha ngwino dukine ibyo ngibyo by'akungu byihorere. Ahubwo ngwino dukine inuza. Ko mama se yagiye kudushakisha. Cya gikobwa se cyabonaniye ngo ni macibiri cyo cyangariye. No. Uri kubona ya mbesire cya kagabo kigize akajura muri ino karitsiye. Umva. Karanyirukamenye sasa rero. Kari kavuye muri tuwarete y'iwanyu hano hepfo. Mani, ntuzagire umuntu ubibwira. Uzi ko muginga aranyirukanganye wakiriwe. Arangije agwa muri cya gipfunsi. Aguye muri cya gipfunsi bana, nimba yanapfuye simbizi. Ibyo ni akazi kawe. Utagira umuntu ubibwira. Njyewe nta nimba ari nk'ibyo ngibyo bimeze reka. Ngo ninde wagiye guca imyumbati ngo ni ngo ni kiriya kiginga. Ngo ninde wagize ute ngo ni kiriya kiginga. Umuginga amakosa yose bakatuma bayanshyiraho. Nanjye ndamwemeje gusa. Uzi ko Gakwiye umaze gusara. Ese niba amaze gusara man, utagira uwo umuntu ubibwira. Uzi ko reka Gashumba nkubwize ukuri. Oya, reka.